Nakuromba, ogora rije chuchu, barachoshi, bati bari wowe ujya mu kigero. Oya nanubwo ngo bamuheje, niwe wiyeme ati njewe. Ati mwa. Uki ravuze kiti ngende komando we. Kurira inzu. Ati njewe ndi nk'umushaurini. Yego. Kose Margarita, nubwo ngubwo ko ndebo usekunshinyika ibyo abashaurini urabizi. Ako ndi mbagireka kumpinga uko yiboneye abashaurini n'abandi bandi bajyaga baza muri za filime z'udusobanuye rata sikubaza abashaurini abashaurini bazihe ese numva kubwira ko ari aga filime kabasobanuye ariko reka ndabyibutse koko warabibonye koko muri ya filime nazanye abashaurini urayiye naho komeza tubwire ubwo ati njewe ndo umushaurini urabona kwa kundi ngo buzamuka bwinagama ati nje ndinagama gusa kugikura ko naho guhagarara mugire gutya mugire mute mumfate umva ubwajyamo nico kudahisha none kikajya kidaha yihereza binyuma ariko ubwo bagifatiye amaguru kiradashye kiradashye umugabo aradahereza babagenzi aradashye ahereza bari hasi akadaha cyo se na wa mushega w'igisebe ariko se wowe uzanye iby'ibisebe by'umushega umuntu arimo arabari inkuru arimo aratubarira inkuru nawe ukazana umuca mu ijambo ratakomeza twibwire ariko se ndimba kucyunzira waretse nkibariza abanda kuzira se kandi done narakubwiye cyugabanya amagambo umuntu naba ari kubara inkuru gyureka bari inkuru ayirangira ariko se mwishonda na abantu bo mu rugo ariko urugo oyi umugore naramubwiye ntabwo yumva umugore ukunda kwishyanutsa wishyanutsa wishyanutsa ngaho reka komeza utubwire komeza utubwire urumva nuko nyine uko nakubwiraga aradashye ubwo atangiye ngo ikigega kigezemo hariya kwa dirishya aradaha kugeza ubwo noneho ageza umugongo ugendeyemo ariko udahahasi kuko nyiri urugo ngo akaba yabanetse arimo arababona arababona noneho aza yomboka yambutse ko hasi baramubona bamubonye baranyenyemba nawe atari ko mfite uwibanze ngo ubwo yari yabonye icyo gisebe urabyumva bari bamuzi yari umujura bamuzi buriya ngo hari ukuntu kwiba bigenda bigakurikirana umuntu mugakubita mukagira muto mukagira ngo mbese ni impano shitani yamuhaye yari yarabigize umwuka nyirorugo rero aza buhoro buhoro amugeraho afata amaguru kiragumya kirada kizi ngo ni babagenzi bandi kidashye rimwe kidashye ubwa kabiri abazamuye iki ibiganza yegereje kuki kuri wa mufunzo w'igisebe abari wafashe ikindi uko kidaha kiba kiratatse kiti ariko se mufate buhoro batatu fata mwebwe nyirorugo nawe ati umva ceceka ubwo weta batadufata ngo urumva ko agifashe buhoro noneho abarazamuye yageze haruguru mu kaguru noneho kite yawe we ati mwa ntumbi mwa nyirogwa ati daha ntumbi wawe ari wowe papa sava ibyo byo gukanda wikomeza kubivuga ibyo byo gukanda igisebe ibyo bintera n'isesemi komeza iyo nkuru wibarira Margarita ibyo byo bintera n'isesemi ngewe ibyo bintera nubwo bikantera nuko muri ibyo byo kudaha agira isesemi ndimba muri ibyo byo kudaha abigiye amasaburiya buriya ntiwagiye gukora mu nkunda abendeza warabye narabikoze papa sava buriya rero nibyo nagira ngo nkubwire none se ko wavuze ko muzajyana mukagira mutya mukanarara iriya ngese ikaba yaramaze kumwarikamo kuko urabona atazagukoza isoni koko ariko si uravuga ngo na ndimba tungana kuriye mboshya akana k'inderura papa sava maze kumufata inshuro izi eshatu zose ngo iki eshatu zose inshuro eshatu akora mu nkono umuntu w'umugabo wahora n'icyo wa mugabo we yewe ko ari ugutemesha Marigari byihorere wa mugabo we none se reka mubaze Marigari ubundi ko abariwe mu rugo agiye mu nzu agafata isahani akarura akarya wamubusa uretse n'ibyo se agiye akinjira mu nzu ko ari mu rugo rwari nyir'urugo agafata isahani akarura kumugaragara izuba riva hari ikibazo kiba kirimo koko ko nkubwira nti ni dayimoni wamaze kwareka muri uriya mugabo ntabwo ari n'abadayimoni gusa si abadayimoni gusa Marigari buriya rero Marigari mw'abanyarwanda bavuga bati ingeso ntikurwa na reka buriya byararangiye arayivukanya azayipfana
papa sava nanyira nkubwira ngo ubundaremerewe umutima wanjye urenda guturika urenda guturika nokuri wabaye igisebe warabyimbye rwose pe ari kuribaza umuntu w'umugabo ungana nkandimbati ugenda gakora mu nkono bujura wagira ngo uranabi mubajije akaba ari wahindura umusaza agashaka no kugukubita ariko se akengera baravugaga batumuvandimwe akuvuna utamwikoreye oye ndumva noneho umugabo wawe ari ugiye kukuvunagura se no kukuvuna gusa eh papa sa wiki wahora niki kwemera ariko se ntarya ngo ahage ahaga ahaga te kubwo ngubwo ari nawe ubuteze ntugunda bwa mbere ngo ibiryo byahani bishya hano muteka ryari ndakubwiye ngo ndi kuvunika mu buryo utakunda afunika ndabyumva ariko rero yewe kamareka rita ware kibazora yewe naho undi rero papa safa nahinje kukureba nyine ngira ngo muri bwa bwenge bwawe bwinshi rwose ureba rebemo ureba inama wangira undebera ikintu rwose wangiraho inama nakorera ndimbati iriya nge sigahagarara ariko se nama marekare inama yo mugabo ngana kuri urimo gukora mu nkono wayikura he kuri yabari nk'umuvumo koko wa mubyeyi we ntakintu cyanako byavamo inama se simpe ngo ngira ubwenge yawe nacyo nakumarira ariko rero Margaret ariko nkubwire cyagiye mbasanga ngo anwe igikoma cy'umwana naramurebye ndavunga ndemba imana yaguhaye umubyimbi guhataye ariko aguhaye ingeso mbi nari nabimubonye mu buriye ariko ubwenge rero ntago numva icyo bwakora none se basi papa sava we kuri umugabo mugenzi we nkabanze kuri inshuti yose muri aka gace basi wamfashije ni nko kumfasha ukazagenda ukamwicaza ukamungirira inama nyine ukabimubwira reka ubwo nabituruka hehe kujya kubwira umugabo nti reka siga wikongera gukora mu nkoni wawe urumva nge nabitinyuka umugore we mbihereye hese navuga se ko nabimenye namubwira yuko ibyo bintu byo gukora mu nkono mu rugo we yabikugereka yakoze mu yange saho rusenyutse saho abantu reka Margaret oya ntacyo nakora rwose aho ngaho ntacyo pe basa vambigenje nte ubuse koko bwa bwenge bwawe bwose pe ariko bwenge mbuburiyemo inama koko papa sava akase ubwenge cyangwa nawe n'ubundi yewe niyo yayo wasanga byari n'ibihuha ubwenge saba umuntu w'umugabo koko akamburira inama nimwe erega ikibazo umugabo akora mu nkono mu rugo ariko se ngo nigenjera ngerakereza rwose ndaremerewe pe asa umugore umugabo akora mu nkono mu rugo rwe ngerakereza pe bikora goze ne ariko ze fashe urabona ugenze bite nyine sinzi ukuntu nagera inkono nagera inkono sinzi ukuntu nyitayeho rwaga ko cumbonere ngo tsitaye ko nyindimba inkono kuki sidafashe amaguru kandi ari yatsitaye ariko imbeba woroye Ndeba wajura kakumesha ko utsitaye ku nkono ngwaga ko turasimbuka iva munsi mu ni wari wayishyize mu nkono ra urasimbuka iva munsi mu nkono ifatino ariko Margaret hano mufite ibiryo ndakanya ko mufite ibiryo reba ruriya rubeba ukuntu rubyibushye eza ndimba uri bwoko kibwa imbeba uri ifigi
no mushoshwe no munune harye munune ubanza ari inyoni uru rumende urumende narwo ni rukora umba mugabo ni wakumira umusuzi barawubeshe wabonye ko afushije ukagira marigarita we marigarita